Satani kumbi yari yarabeshye umuntu. Yarabeshye umuntu arababwira ngo azamera nk'Imana, anakore byiza, Imana nayo imweme. Nyamara amaze kukiryaho, Imana yamujugunye hanze ya Edeni nk'ikimenyetso cy'uko nta kintu cy'uwo muntu Imana ikeneye. Ngira muvandimwe nk'undi ujya umbwira ngo Imana ni umutware. Imana ni umutware, ntabwo ikeneye gukorerwa. Ahubwo yari ikeneye umuntu wemera ko y'ubwayo ari imukorera. Ntabwo yari ikeneye umuntu wigira akagirwa Mana imbere yayo. Sibyo? Ariko Imana ishimwe ko uwo mwuka w'ubwigomeke twebwe yawudukijije. Umwuka wo kwigomeka ku muremyi wacu. Tukavuga tuti natwe dufite ibyo twakora kandi byiza bimeze nk'ibyo nawe ujya ukora. Si byose? Niyo mpamvu umuntu avuga ngo ninkora ibi nzabana n'Imana. Mwari magambo nzafata ibyanjye nakoze, ubwira Imana ati urabona se gutya meze tutabana mu ijuru. Nguwo umwuka mubi umuntu akomora kuri. Niyo tuvuga kamere y'icyaha niyo. Ni kamere dukomora kuri Satani yo kwibwira ko muri twebwe habamwe ibintu byiza twakorera Imana tukamera nkayo. Sibyo? Ngicyo ikintu Satani yanduje umuntu. Ariko rero ntiyakimwanduje adasanzwe nawe agifite. Kubera ko nibwo yarakiva mu ijuru nawe bamwirukanye kubera kwigira akamana mu ijuru. Nawe yashatse kujya hejuru y'Imana. Sibyo? Imana rero kubera ko icyubahiro cyayo itagihereza undi cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose, bisaba ngo nawe Satani nyine Imana yite imumanura hasi. Ntabwo nshobora kubana nawe. Ageze hano rero avuga ati se uyu muntu uri hano nawe wamushyiramo uyu mwuka wanjye tukigomekana. Ariko yabanje kumanukana n'abamarayika kimwe cya gatatu. Sibyo? Bibiri ikoresha ijambo inyenyeri ariko n'abamarayika. Yabanje kumanukana abamarayika kimwe cya gatatu nabo amaze kubahereza kubwo bwigomeke bwiwe. Ageze hano aravuga ati ariko n'umuntu Imana yaremye, reka nawe mushyiremo wa mwuka noneho nawe yigomekane nawe. Umuntu rero aribeshya cyane, ahita yumvira Satani asuzugura icyo Imana yavuze. Sibyo? Umuntu rero amaze kumera gutyo, reka mbabwire bene data, Imana ntibyashobokaga ngo ibane